ngoya ngo igitsina cyangwa yaracyumvije cyane umuntu nawe arangije ajya kuri cano ati yaransabye ndamwima ndugu yangu nk'umupasiteri kazi ibyo bintu pasiteri ibyo bintu wagiye gutangaza urumva ari byo ureba ukabona afite inyuma heza ukabona afite gwede nimba ari gwede nimba ari ukamubwira iti wampwaye ati singuha cyangwa ndaguha cyangwa ngo nawe yarampwaye Mungu ni karabo Kimana ni umukristo umukristo ari baptiste umukristo ari imidiri ngo bamasa n'ibitsina sibyo abyo byavugaga ubajyana aba bakristo gusa karabo Kimana nkwaye ijambo urumva abarokora izo ntarimba n'izaka inyuma cyangwa kimbere cyokora Bruce Medone naramubohoye kubera ko nabonye yaragiye muri Rwanda de nashaka zarimba kimbere cyangwa aririmba ko hasi ako bisaba kujya hasi reka tuve mu bintu bya showbiz muri entertainment abapasiteri benshi mubona muri iyi Kigali no hirya mu ntara abenshi ntabwo mvuze ngo ni bose abenshi bataye none se wambwira gute ko umupasiteri yaba ari umupasiteri muzima agatinyuka kujya kuri cano akavuga ngo runaka impamvu mubona mvuga kuri yaransabye ndamwima ndugu yangu wamwimye kutagisobanura ni bombo ni shikarete wamwimye kawunga ni we muri make yavugaga ko yamusabye igitsina undi akakimwima muganga gakondo mutabazi inzobere mu buvuzi gakondo waba ukora amafaranga agaca mu myanya y'intoki waba warabuze akazi warashoje amashuri yawe waba ufite inyatsi waba waribwe ukaba ushaka kugaruza ibyawe mu gihe gitoya waba uri umusore ukaba warikinishije waba ugeze igihe cyo kubaka urugo ukaba warabuze wo mu rushingana waba uri umugabo ukaba warabuze imbaraga zo gutera akabariro cyangwa urangiza vuba waba uri umugore ukaba warabuze amavangingo cyangwa utaraciye imyeyo waba ufite ikibazo cy'uburwayi butandukanye nka diyabete umuvuduko w'amaraso amarozi ndetse n'izindi ubu igisubizo cyahageze igisubizo nta kindi ni muganga gakondo mutabazi muganga gakondo mutabazi akorera mu karere ka Rwamagana ku bundi busobanuro mwamuhamagara kuri nomero zikurikira muganga gakondo mutabazi igisubizo ku buzima bwanyu. Yes, kanizera ko mumeze neza nitwa mwenyewe cheketu mugada cyane n'abana ukina n'abanyina uzatandukanye mu cyo gitandukanye zibanganya inkutasenye tuzangusana imitima kwa dukurikira gromaga ikintu kimusekeje ngo kuko mubwiye ngo ndi bumusabe nkuko Pastor Claude yasabye Pastor Mute urasetwa n'iki arishi Skomset mukanya ndagusaba urabyemera ko usaba asa nagwasa ujya kuba nk'abapasiteri birirwa ngo barampaye ngo yaransabye ngo naramwimye rero gusaba ni ibintu bisanzwe abasaba abantu badukurikiye bose ntabwo abagabo badukurikiye bagiye basaba abakobwa bagiye batandukanye gusaba ni ibintu bisanzwe kumureba ukabona afite inyuma heza ukabona afite gwede nimba ari gwede nimba ari ukamubwira iti wampwaye ati singuha cyangwa ndaguha cyangwa ngo nawe yarampwaye akunda gusetsa bamwita karabo Kimana umugabo wubatse kandi ni papa w'abana bese arabyemera ni papa w'abana ni papa w'umwana umugabo utabohwa n'impeta ariko nanone utajya mu bushurashuzi yes ndumva ari iriho impeta nayo kareka impeta sinayiteza je ubundi ikintu cya mbere ubuse ko ngiye nyamba yegora soba ko yakayamba urukundo ni ku mutima ubuse sha nabantu reba ko byangendetse ubuse ko nayivanye suko se natwe ni ikimenyetso cy'urukundo iki kintu wizirikaho ni iki isezerano kuramo akarakara niwayikuramo ugashyira mu mufuka none suragira ngo noneho ngiyewe narayambaye itangira kunca ibisebe nyukuramo hari n'abantu batari babizi babarire mu biswe mumveho mwanya isimbwa Komset so sister wakwitandira ata sister yeni tsaserini kanyindi serene kandi kuri Kigali ni yuzuye 5 anga ndi umugabo udakina n'abana ukina n'abanyina batandukanye mu cyo giye tandukanye sibanganya za nkuta na se ko ariko ni fresh kiberanye no gushaka umugabo bakagishyira munsi ya supanete ayo maraga mutima yawe yegora urabona atari mwiza
Ame. ntabwo ibintu byoroshye agamataye ni wane Ame. maso ye isatsi ye ni wane ariko sister no kuganira so bakore subscribe kuri Kigali News 5 bakora no kuri channel yitwa Umurongo TV ku Murongo TV bandikemo ku Murongo TV kuri subscribe nako nango bango Yanjye na channel Serine TV. Serine TV uyu nguyu ngakorera massage abagabo bakavugishwa Ni massage medical. ngabakorera massage bakavugishwa ngo Nagara bakavugishwa Nagara baravugisha ngabakorera massage ariko we Didi yambyisonye Serine oya buretse utaza we asaba muri ngofero mu cyubahiro utaza kunkoma mu kabongo namenye amakuru ngo abantu mukora massage ngo hari igihe mukora massage ahantu ngo mugakorana massage igitsina ibyo bintu oya ngo hari igihe bamasa ngo bakamasa n'igitsina ibyo bintu ni byose ibyo kuraho urujijo impamvu mfite iyo ntuza iyo massage medical oya ni massage medical ngiye tandukanya massage yanjye na massage z'ubu ngubu bariya rata n'abantu babuze akazi yego sibyo ni indaya zabuze sinzi nimba bazita indaya ariko basigaye bazita ngo indangamirwa sibyo mu muhanda barabaca nka kwa kundi birukansa abantu bacuruza nyine utuntu noneho ubwo bahita bahimba uwo mwuga bica massage dukora sibyo ni massage medicale ngewe umuntu urwaye imitsi imigongo stroke nyine arampamagara yatabyuka irondo ryivanze n'imisambo ni ukuvuga ngo hari abakora massage baje muri indaya sorry niho havuye aho hantu sibyo n'abantu nyine bajyayo rwose muzabatubwire barekeraho kubera ko bariyangiza nicyo kiri kwangiza abantu benshi ariko turumva ngo body to body yo cyane uzampa ikiganiro nk'ikiganiro cy'ukuntu abantu bari kwandura izi ndwara za hepatite byose byandurira turaza kubisubira muri izo za body to body reka turajya dushaka massage nziza isobanutse bazibaha bajya kwa Serine harya ni kuri kangahe Serine we nimero yawe bahe nimero ariko uzagutereka kandi wacu nta kibazo 07 oya ntawe uzahirahira akaguta njye navuze ko nzagushyingira mu diaspora urabenya ariko 0.8 2 2 3 wala ariko se tutarajya kuri ibyo ngibyo tuza kuvugana ikiganiro cyihariye cyawe bwite tuva ku bya massage ukora buri iyo umugore akora umugabo agira ubushake yabwa umuzima sibyo kandi tuzi ko massage ujya mu cyumba uri wenyine ni uyigukorera sibyo kandi uwo muntu yambaye isume sibyo kandi ubwo no kumasa ku kibuno urumva ukamasa no kunda sibyo ukamasa baratse ukamasa ku matako oya ariko uzaze mu mase bitandukanye n'ibyo ukuntu mu byumba ariko nzaba namba ubusa birumvikana oya ntabwo nuza namba gusa nambaye ntaza namba agasume no ku kibuno zo gukora no ku matako yanjye umuntu ufite experience n'umuntu usanzwe utarabyize uzaza kubinsobanurira sawa karabo k'Imana ngo Pastor Claude avuye imbere y'urwego rw'ubugenzacyaha Pastor Claude ubu ngubu ngo avuye ku cyicaro cya Niba ukora iki Pastor Mutesi ngo yagize nyine ya muri poti yagiye kumureka nuko yagiye ubu ngo yagiye kwitaba ariko arimo aravayo tubonye mu kanya arimo arasaba imbabazi umuryango wa Pastor Mutesi asaba umuryango wabuze uwabo wari umugabo wa Pastor Mutesi bora twabakora ari umugabo we cyangwa yaraje kuzaba umugabo yari umugabo se bagiye mu mategeko yari umugabo we baranetse basabye bagakora yose bagiye mu mategeko se barasezeranye barasabye bashyize muri mashini bamubona ntago bamubona tugende tukiranga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh gisibo cyiza ku basilamu bose batuye mu Rwanda no hanze assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Patrick Karabo Kimana ndabakunda cyane inshallah nzababona Idi Mubaraka takabari wa milkom Idi Mubaraka kirangira ariko bavuga so basengera igihugu cyacu umusiramu nkundagaza okay umusiramu nkiri umusore mana abasiramu nise mbakunda aho muri hose abasiramu kazi uba ari mu Rwanda muri Canada Saudi Arabia Oman Burundi Bugande muri Kenya hose aba barokore bayo ibyaneza ububwira ngo ari umuntu urokera wo mu ngubu ni Karabo k'Imana ni umukristo
umukristo ari bafite wa rwose umukristo aririmba indirimbo z'Imana ngo bamasa n'ibitsina sibyo abo ibyo bavugaga ngo bajyana ntabwo ari bibi abo Ibyo bakristo ni bibi gusa cyane. gusa garakabuke bana nkwaye ijambo urumva abarokora izo ntaririmba ni za kinyuma cyangwa k'imbere cyokora Bruce Melody naramubohoye ubu kubera ko nabonye yaragiye muri Rwanda de nashaka azaririmba k'imbere cyangwa aririmba ko hasi aho bisaba kujya hasi akagenda azamuka gake gake nk'abakristo mwerese ko muri imbuto zacu abisa imbuto zanyu imbuto zanyu mukaburi mu buratu ya ngo yansambanyije ngo aransabye ubuntu bw'ubutiko gusa pastor korewe na musikari umuntu bamwe amatikura wishakira hiki murimo murereka iki urumva intama zanyu rega nibyo twareka wenda reka tuve mu bintu bya showbiz muri entertainment abapasteri benshi mubona muri iyi Kigali no hirya mu ntara abenshi ntabwo mvuze ngo ni bose abenshi bataye none se wambwira gute ko umupasteri yaba ari umupasteri muzima agatinyuka kujya kuri cano akavuga ngo runaka impamvu mubona mvuga kuri yaransabye ndamwima ndugu yangu wamwimye kutagisobanura ni bombo ni shikarete wamwimye kawunga ni we muri make yavugaga ko yamusabye igitsina undi akakimwima kandi makuru bitire ko ngo barongoranye igitsina korode ngo yaracyumvishije ngo yaracyumvishije cyumva cyanga yarebye n'ubwo yagisamye iyo giteye ngo oya ngo igitsina cyanga yaracyumvishije cyanga umuntu nawe arangije ajya kuri cano ati yaransabye ndamwima ndugu yangu nk'umupasiteri kazi ibyo bintu pasiteri ibyo bintu wagiye gutangaza urumva ari byo sister byumvite ufite amakuru nyine twarinjiriwe ufite amakuru tugira amakuru muzi twarinjiriwe nubwo duseka ariko ntago ari ibintu byo guseka mbona ari shitani ntago ubundi shitani akorera mu bantu amakuru ya pastor Mutesi urayazi neza kuko amakuru menshi yaziho batugana impamvu Raila azanye na pastor Mutesi no kugira ngo amajwi Raila ayasore hanze ubazi iki da information mbibona gutyo nkuko abandi babyumva babibona njya mbyumva ni Raila uramuzi muzi kuri social media gusa none pastor Claude uramuzi nawe ndamuzi Mutesi uramuzi iyo nkabiri bibonye wowe ku ruhande rw'umugore igira pastor Mutesi n'abandi bamama badukurikiye iyo mubona abadamu mwebwe muri mu muratikuzo mutagaciro musambana nabo mwirirwa muvuga ngo muyaye gusengana ngo zakanyarira ngo ku musozi ngo waje ari ngo waje abana hano hose none ahagira ikibazo cyo mugasubiranamo iri ngibi cyo mubarakora cyari cyo muri ADPR mbona ntazi byayo nyine urumva nabifata nkaho abantu twarinjiriwe no gusenga cyane ubundi kera umuntu iyo yumvaga amagambo iyo yumvaga mwene se nyine akumva ikintu nk'icyo yafataga igihe akamusengera cyangwa akanamwegera ariko ubu nta muntu wamwegera sibyo ni umusitari ni abasitari kwa bose muri ibi bikorwa abaye basitari nyine ngo ni abasitari gusa bashimfubye se n'amapfakazi abantu Imana yagiriye neza barabyibagirwa wenda baramenyekana mu kumenyekana bibagirwa ko ari Imana yatumye bamenyekana gusa nyine ni ugusenga cyane iminsi y'imperuka yarageze ni ugusenga ibi ngibi binyibutsa hahandi Yesu uravuze bavuze ngo hari igihe kizagera Yesu akavuga ati muramenye mwankozi z'ibimwe sinigeze mbamenya oya kandi niko bizagenda hari abantu Yesu azagarukiriza ku muryango ati musubire inyuma bajye bakora Imana ahubwo itubirengere bajye bibuka inyuma hashize habo nibyo aho bavuye aho Imana yabakuye byaba byiza bamenye ibyo ngibyo ariko tugiye mu bitekerezo bya kigabo cyo tukamenya ngo umugabo cyasobanuye ni iki ngiki ubona kuri kino gihe abagabo bamwe tutaraba abagore njyewe ntarimo nanjye mbona ariko oya njyewe ntarimo nawe utarimo kubera ko kera urumva umugabo yari umugabo urumva bagiraga ibanga bakabata abagore cyangwa abagore bagira udutiko bagira ututuruga none abagabo twe uranga korodi wamukiye mu kega oya reka mbanze mbwira abantu mukurikiye yica n'uwitwa Kigali News cyangwa News ubwo no kuvuga ngo ni amakuru ya Kigali ya Kigali 250 sasa rero cyo ngira ngo mbabwira abantu mukurikiye televiziyo mureke aba bantu batangiye kwita baribu baba pasteur mubareke leta ibanze bakorema akazi
twarabibabwiye ubwesikoro bwanyu mwebwe ariko babikora babizi buretse mwebwe mwita abakozi b'Imana mwandyarya muri njyajya mubeshya reka leta umva abasore bacu abasirikare ingabo z'igihugu abibu abayobozi mwese mugende mukora akazi mu nsengero muhagende muharebe mutunge miturushi murebe ikintu kitagenda neza ari hano igihe bibiye iminsi y'igisambo ni 40 iminsi yabo yageze baba bari kubwira iki ntama zabo reka nkubwire icyaka aba batipe bakomeje gukinisha leta bagira ngo leta ni mubyara wabo cyabaye rugo yangu iki gihugu gifite abagihagarariye mwe murakomeza kuza kubyinagira muri iki gihugu mwiba we bazanege 500 ngo musengere ngo nawe hari ikintu ngo tugufata ngo tukagufata ngo muri nyiramivumbi ngo cyego gifata ngo muri mugabuzi ngo none ngo umuntu wakurugishije ngo ari muri Tanzania ngo ahantu bita ngo Sumbawanga reka leta ibakoremo akazi reka ibafate ibajishe babaye bakwanje turamwe mwabajuramo ariko turabareza singe tugakurimo akazi abagabo bibi ikintu babuze bano bantu ngaho mureke twike ngo mureke oya ahubwo reka mbaririmbira karimba karavuga ngo karahiye we karahiye agahuru kimbwa we karahiye ayi karahiye we karahiye akaba pasteri b'ibinyoma we karahiye agahuru kimbwa ariko Imana yarabivuze ko nyine izabashyira hanze kandi yagiye bashyira hanze turi kubibona abapasteri baje babyitirira babazi batahamagawe nyine bihamagaye bene bariya nabo barihamagaye Pastor Korodi niriye story twamubonye mugabwira ntago mbikoze ko ariko no mugari ko avuga n'ibintu ngo bizaba kandi bikanyurana n'ibyo yavuze avuga se ngo nusa ngo Prince Kid ngo nibitagira byango by'abandi ngo Prince Kid ngo ndamubonye ngasohoka ngo asohotse ngo sangaye ngo yambaye ikoti ariko sha agatinyuka akavuga ko ari Imana yabimubwiye muramubonye asohoka ngo mbonye ngo bamuhora iki ngo zekuta ngo menitasi zana iyindi ngo muri rompuwe ngo akorora ikini na mudiyakini ngo mbonye bamuhora iki ubu yarasohotse wangegerawe poka hekenya ingufuri bo banamuteye umwaka wo gahekenya ingufuri mwe mwamuteye umwaka reka mubwize kujya muri kino kiganiro Pastor Korodi nakomeza gucyara atabwa muri yombi cyane bose barabajyana na Pastor Mutesi nabo baramujyana umva Pastor Mutesi ngo yarafite nimero ngo ahimba kariya Rusagara niyo yaje kwerekana ku Simbi TV ngo yahimbaga message ko ari za Rusagara yohereje ngo ngavuga ko agiye gupfa kandi atari ngo ari Mutesi uziyoherereza ribu murebe kuri iyo nimero ya Pastor Mutesi ariko ngo niyo Rusagara yamuhaye ntago ari iyi niyo yamuhaye ariko ngo ntago yari ya Rusagara ngo ntago yari ya Rusagara muvana ubwo buteka ubwo buyuwayahonga ubwo harya babyita ngo mukiganiro ubuyaye ubuyayi muvana ubwo buyaye aho ngaho dore uko bareba mwanjye turaba ndavuga abapasteri b'ibinyoma bibaze umugore urumva umeze nkaho akiri indaya y'umugabo turasezerana ariko barasabye nye kandi barasabye tugende no gusoma no kufa kwida ariko iyo basabye jewe kanaka ndahiye ku idapa y'u Rwanda ibaye umugore urasema bitabo gusaba no gukosora umuryango nyumenya ko kandi umuntu mukuru gusaba no gukusinya he buretse gusaba no muri gusaba no gukora ngo basi none ariko kugira gute umuryango nyine baba kurahira bagukoye ese Pastor Mutesi yarahiye he ntabwo ararahira bwari yarakira indaye uramu Imana mworeze uramuvandimwe wigendeye mu makuru mfite ntafitiye gihamya nuko Pastor Korode wiyivugiye ko Pastor Mutesi ngo ajyaga gusambana n'umwe muri abo uwo bamuvuganaga bajyaga bajya gusambana yabaga hasi yafashe ari umukozi w'Imana yabaga afashe akaguru bagafashe akaguru ntago mbizi ariko ngo yaragendaga ngo yuriraga indege erega yuke ko nawe ari umuntu erega niba mwarasambanye mwamutarasa muri kisi bote shaje mwabeshye abantu sha nibo banabyivugira ari mubabeshye asa kuki umugore wa Rusagara tutiye tumubona avuga urumva araje umugore wa Rusagara ni umugore yajya muri ibi bintu by'aba bantu baranga none se ko bari barahanye divorce arabana baratandukanye oya bari baratandukanye ariko reka ngwize kuri mpamvu ngo babana bari bamaze imyaka 5 ngo bamubwiye gutyo urumva sinubatse ariko umugore wakubyariye nta numwe muzi
Eteri muturanye nta n'umwe mu buzima uzamuruta araguhamagara akaza agashyiraho agashyiraho ariko ntabwo ari bose yitwa papa w'abana mama w'abana. hari ikindi kibazo nshaka kugira ngo tugaruke abantu mwe mutuje gake utavuga ngo ndavanze ntago mvanze. Koro na Pastor Mutesi yaragize gutya aravuga ati Korode ikintu dupfa yaransabye ibyo bintu by'umugabo wagusabye ukamwima ni ngombwa ngo bize muri social media we nta bagusabye ukabima babasitari abantu baje basaba abandi bakavuga vugisha ukuri njye ntabwo nigeze nkusaba ukanyima nyine nanjye naramusabye uyu nguyu nawe ni oya ariko babishyira ku mugaragaro byamenye. okay nta bagusabye ukabima nyine ariko se naza kubivuga ngo bimari ase nka biriya bya Claude tumva ko wenda ariko Claude ngo yamuhaga pasi yahaga Mutesi pasi none sigo nicyo nicyajyanwa n'amategeko ubwo yaramugurisha human trafficking. nyine Mutesi ubuzima ngo bwari danje taragera hariya nyine ageze akamubwira ati turi mu buzima Pastor Mutesi Pastor Claude nyine akamushakira ubwo Pastor Mutesi tugiye gusesengura yaricuruzaga none Pastor Claude akamuzanira abagabo bamugura. Komisioneri wa Claude no Mutesi yari Claude ariko none umukomisiyoneri garamanza kujya gusura ikibanza ahubwo Pastor Claude ngo yasabye Pastor Mutesi ngo ko abanza kumva aho ibyo agiye guhereza abakiriya ngo ko binoze ngo ataza kuba ibintu bya fake nimbara Pastor Mutesi aramubwira ati ibi bintu byanjye rero ibi bintu uko bimeze ni ibyo kubanza kwitondereka mbanze mbiha abandi we nzaguhereza uzikuza cyo bita kwikuza cyari cyo cyanditse cyaga reka tubote sha reka baravuze ngo bazahamagara Pastor Mutesi giye aramutse avuze ngo karaba ngiye kukurega muri Niba impamo y'Imana yasigara kuza akazi rifite si bose biraza muri ubwo butiko bwanyije ko karubanda oya Niba nta mwanya ifite ibintu byinshi ugomba gukora ariko ate mu ubwo butiko nanamuhamagaye mu gitondo inimero icamo yongeye gucamo aranguka Pastor Mutesi baya yabibonye avuga ati karabo k'Imana nakasa mutwe ndamutse mwitabye uyu nguyu yampagama arabizi ibyo kuvuga ngo Patrick ngo wamujyana muri we unjyanye muri we wasigaramo reka tuye twemera ndugu yawe twese uko wemera yuko abantu bagiye barutanwa twese aranyagira oya twese turarutanwa ndugu yawe nyine turarutanwa ngo karabo ngo uramuhamagara ngo muri Niba karabo uramuzi sha ngaho genda utanga ikirego reko abamagara winyari kareka nawe ahubwo ngiye mbona igisubizo twabasengera naho ubundi ntabwo wasenga bikagira wasenga ariko ngaho basengera ko Claude ari gusaba imbabazi basengera dusengere ujya kuryama we wabahiriza ibyo byo gusenga witwararika ngengwa dusenge nyine bageze mu bihe byo gusengerwa ngaho usenga aya muri cyane bava ngo umana y'ukuntu utabari torero tugeze mu bihe bibi Paulo yavuze wowe byose ibyo gukora massage ibindi byose webyi n'ibindi ndabizi unazasanga urimo urakora massage umugabo urimo uramunyongera oya kandi nanone oya kareke okay jewe ni massage medical tandukanya medical na biriya massage bavuga impamvu nashizeho Serine TV ni ukugira nzakureho urujijo sibyo ku bantu bari kumugazwa bakabagira gute urumva ari massage ibyo ukata biganiro none se wazamashe Pastor Claude na Mutesi mu bitekerezo bazakajya iyo mba amashije ariko bazaze iyo mba amashije abantu batekereza neza sefre umva ibyo tubireke ariko iyo nkoreye umuntu massage sibyo atekereza neza nagakunze nubwo kandishije kakanu nagakunze umva iwanyuze tujye dusenga karaduhaguruke dusenge mpira ku inzara zimeze neza tujye dusenga y'urujande mbatina Firdausi ariya nabo bamwe barashaka amafaranga ku bwenge mbatira Firdausi bakere content yo gutera yo kujya gute Firdausi akifaza gatukana ndimbati akavuga ngo nimbwa ahubwo bakajya kuri channel imwe rukumbi bakuri channel ya Firdausi ngimane subscribe bazi n'amavizi bakajya no kuyindi channel navuze n'iyindi nizo gukora kera bakanabo bahindura izina bakajyaho kugira ngo bakire content Firdausi abana amafaranga
none ikibazo kinateye n'agahinda kuko none byarangiye umugore wanjye batamugiye muri amatiku ku mihanda biriya bintu mwabyakira umugore wiyubashye kuriya umugore ukuze ubaruta uruta Dawusi bari kuri Dawusi erega abakobwa benshi yani content n'amayeri kuri Dawusi wabwira umugabo wangu nimbye imboga ngo ejo baba babonana n'umuntu kandi baraye babivugana baba baraye ahubwo umugore wanjye nawe asengera muri iki gihugu kiyobowe na president Nyakubahwa perezida Paul Kagame batafite agahinda ubu yangu murimo murakina barabona amafaranga umva biriya bintu barimo gukora nabigeranya no kwikinisha mwe murarangira babashyize muri gereza ibyo bintu mukora mu kubikora muri iki gihugu ubu yangu ibi bintu ntashaka igihugu ayewe ako mwaje mubaza dawo singo ndimbati ngo byaje abantu bakamwumva agahinda afiterimo bakamusubikira amafaranga umuntu akava kunywa inzoga nkabyanajyaga mva subiza icyayi kuri wa boro ndashaka kuvuga umuntu akanywa konyaga cyangwa akanywa ibyuma ari mu bihe bitandukanye kayiga imbere y'ingore marasenga ngo haleluya ngo rekitare mama rekitare bavuga ko imbere yo kujya mu Rwanda ahubwo bose babigize nk'akamenyero ahubwo ngende nabazi nanjye ndabazi kamera yanjye yitunze kure yawe hareka byinshi sinzi karabo kimwe ako mwaretse ariko ubu tubaretse tugakizwa ariko twavumbura ariko batwege ndetse watwege yewe muvumburo wanjye ndabara barandegeje ari makuru cyangwa ikinyamakuru se niko navuga batwegize mu itsinda numva dore bandi ishyaka ishyaka ngabo nkoresha ngo n'abakoresha mu makuru nakumva numvise bavuga ngo barakuroze ese ubu tubibwirwa n'iki ko atari umugore we wabivuze none se ninde umugore we niwe ugomba kumenya ko akora cyane ubwo ni ibihuha nyine ni ibihuha ni fake utamagaye ngo nkumase se wa mugari none n'umwesko hari ibisebe bitewe wapi muri ahangaha ngo bahama mwareba neza iyo hamaze gukira ahangaha bahama oya mistress byinje nizo kumasaye nabonye ni bari ndwaye ntangaha ariko abazimana gusa abantu badukurikira bakunzi ba Ishyaka manager akeneye ikintu bita umufa isosi ya gihanga cyangwa bavuga ngo ugiye kunsaba oya buretse ahubwo abankurikira rumva n'abakunzi banjye bazi yuko bava hafi oya ni ukuvugaga abantu mukeneye nimero ya Ishyaka manager ariko namaga kuri 09 wewe namaga kuri 07 11 53 babyumva neza bose Ishyaka mu mufate mu bwoko umuntu nako mu mube hafi kuri yarakoze hari n'ahandi ataberetse yarashize ni ukuvuga ngo umugore we hari ukuntu ibintu bitakigenda neza cyane muri gahunda kwaje wikomeza kwikomeza inyuma mu gikari twaganiriye ahubwo wijya kwifuza ukiri ahubwo amafaranga ni ukuri we mutagira ngo wenda ni burake bakora amafaranga utiba we nabo bafite amafaranga bakoreramo ariko humura we tangira ukore dusuma bizagenda neza ibyo nzaga ku mutima ikiganiro cyane ubu ngubu amateka anyura imyaka myinshi cyane sara abantu benshi nagiye wenda nkoresha ibiganiro ubuzima bwawe hasi abantu y'ubuzima buhindutse bakabwira abandi gusa mu biganiro oya abo ngabo rero ni abana abo ni abana babindashima kuko Ishyaka manager abantu mukanamuzi uyu nguyu yaretse ibintu bimuha amafaranga menshi yakoraga ibintu by'ubutaka ariko kubera gukunda itangazamakuru rizamo ibiganiro abantu batangira kubikunda ariko noneho haba n'abandi bantu bagenda bakurwanya ariko ibintu ukora abantu mujye mubyumva Ishyaka manager ukunda umwuga reka wenda twe kubitinda ariko ukunda umwuga cyane nimba waremeye ugahagarika ibindi bintu ukavuga uti yeweje mu itangazamakuru nibigaragara nyine gukunda umwuga w'itangazamakuru rero abantu bajye bihangana ushobora kuba utaryoherwa na content imwe yakoze ariko iyindi content ikazakuryohera
pastor twawe yateka imitwe nambwa ati wewe no kuba turi muri birago Skamsets aho buriya niwe bari bujyane mbere si wa undi nabonye uriya wavuze ngo pastor Theogene ngo baramutambye kuzimu siko bavuze yavuze aho buriya nafashe na nimero ye ibyo mwihore uriya mundeke uriya mundeke mihana mundekeye susurutsa abanyarwanda suzana araza ku breaking inkuru ngo ko nari kigara izahuke Theogene ngo baramutambye reka ne kumutwe we Theogene ibintu yadukoreye urabizi buriya nanamwihoreye nanga kumuteza abantu hariya katumwihoreye arongera aragaruka ngo pastor Mignone ngo amavuta ngo yazanye ngo nayikuzimu ndugu yangu nimba we warabuze igikundiro wijya gufata abandi bana bazamutse nka pastor Mignone ngo basubize hasi pastor Mignone uramuzi kana agendana imiti pastor Mignone ntago igikundiro agendana imiti murambiro ntago pastor Mignone reka mbibwire n'abantu ntago pastor Mignone igikundiro afite ari cyo yajya kugura pastor Mignone ni inshuti na n'umugore wa president wa Republika first lady uretse oya igikundiro avuga abantu n'ubundi pastor Mignone batagomba ngo agiye kwaka igikundiro ngo gushaka amavuta y'igikundiro arakumva kanga ngo mureka tuteke tuwukirije oya ntago pastor Mignone ndamuzi n'ijwi yanjye uriya nabonye ari igisigo cyangwa mutwe ahubwo uriya bazamukunda ahubwo ndamukoraho operation mu minsi mike yo kugenda ku bakozi b'Imana nimba baroga nimba ajya kubarogesha bagapfa umva we hagarika ibyo bintu by'ubutekamutwe ufite araje rega araduha bariya baba barihamagaye ntago bahamagawe n'Imana twari twibereye mu byatsi ngo kayo k'Imana ngo nene kubonye ngo mbone ibiganiro ikore ngo ukwiriye guhinduka wangegera wowe ariko sereka kandi cyane ibiganiro byarakubaye ngurira hano ndi hano ngura agapani wewe ngo nta mafaranga afite ngo urege ngo nako ngo nyabusa kuri abafite amavuta cyangwa abarimo neza musengere kwanza u Rwanda rwacu musengere si musengere n'abantu bito ngo ba pastor Claude hano wundi nabonye ufite ibintu ngomeze akurenza wenda wango nzamuyuye narihetse ndikubisa hazi bitangaza papa itangaza ngo yigeze gutuka mukuru wanjye turasa yigeze kumukora kibi papa bitangaza ahubwo we ni nareba nawe natanshaka nzamukora operation uri ufite inda igeze imbere uriya mutipe nagafaranga nagakoze imodoka se n'umugore twa mama bitanga imodoka pastor Theogene yayifite se ndakubaza tinda ku modoka imodoka uvuga uwo ngo ufite irobanura ntabwo yari afite imodoka ntabwo pastor Theogene byarangiye bite rero we punguza kidogo yenda yenda kidogo hapana hivyo nagende mani ntukambire ibyo biteka mutwe sose kigana ntukambire izo ngegera sister cyo warenzaho cyo narenzaho nyine ni ukubwira abantu basenga bya nyabyo bagasengera abantu barashaka nyine abajura irondo ryivanze n'abajura niko twabyita ariko igikuri Imana itweze Imana yeze nyine abantu bayo iduha ubwenge kubera ko nimba ari inzara nimba ari ubukene abantu bari gukabya bagakabiriza nyine bakabivanga kandi Imana ntago yubahwa diaspora ngibaho akadaspago bajye banyera ngewe urumva muri kintu hano muri biganiro bya show ahubwo bajye bamamagara bavura wowe ibintu nakubwira wirinde ibintu by'amakomantere kora wowe igihugu kirakukunda urumva kora mani ufite umuryango n'abana yazagira umuntu uza kugutera iseseme ngo shaka ngo ukora yaguhaye angahe kandi umuntu uri kubwira aparitse V8 mu myaka 13 bari mu itangazamakuru urumva ngidusetse ntabwo rero twavuga nkubwire ihobwe ikintu nasaba abantu
abakobwa mwabuze abagabo n'abagabo mwabuze abagore mamagara kuri 078 685 55 784 mfite abagore beza abakobwa beza bafite inyuma abasore basobanutse noneho muze kumamagara noneho nze kubarangira ibintu biraza kugenda bola neza cyane ndimo ndashingira abantu batandukanye bizatuma bataniyitirira ngo bakora massage kandi ndagushingira wowe ayo magambo wivugisha nukubera nta mugabo